Bakunzi bacu b'umuyoboro ukunzwe cyane, umuyoboro Rwanda on Heart, ukunze kubagezaho imyandiko yakanyujijeho, imyandiko mutamenye mu bitabo byakanyujijeho kera cyane mu myaka y'amashuri abanza. Uyu munsi turashaka kubasomera umwandiko Semuhanuka n'umuhungu we Muhanuka. Nimwiyumvire uko byagenze. Semuhanuka n'umuhungu we. Umugabo Semuhanuka yari afite umuhungu w'umusore akitwa Muhanuka. Umunsi umwe se aterura inzoga arazana, baranwa ikiganiro reka. Ijoro rimaze kurimbanya, Semuhanuka abwira umuhungu we ati: "Mwana wanjye, kureba uko ungana uko uzakira ututabeshya. Narabeshye kuva kera kugeza magingo aya, none dore ndinze nisazira kandi sinkennye cyane. Benshi barabeshya bakibeshaho. Koko ngo umutego wanga ikinyoma ushibukana nyirawo akiwirebera." Muhanuka yumvise iryo jambo rya se arasohoka. Ako kanya agaruka mu nzu asigasiye umutwe ataka cyane. Se amubajije icyo abaye ati: "Ngize ntya ndinanura nkubita umutwe ku ijuru, none ndashize." Se aramubwira ati: "Mwana wa, uzavuga ikindi, icyo kiranyagisha, ibyo birahorwa." Haca iminsi. Bukeye Muhanuka na se bajya guhiga. Semuhanuka ati: "Njye ndakoma wowe utege." Mu kanya ati: "Ngaho ngaho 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 hano kurasangwe." Umuhungu arirahira ati: "Nkwica inkuba ya Semuhanuka." Se ati: "Urashikisha." Undi ati: "Inyamaswa." Se ati: "Urasha icyo utareba." Undi ati: "Mbonye icyo uvumbuye." Semuhanuka arumirwa ati: "Kubeshya urabizi rwose, sinzi niba utarabimpishe. Cyakora nyine uwiba ahetse ababwiriza wo mu mugongo, sinjye wahera." Ruzamenya gusoma u Rwanda, ruzafatikara mu Rwanda. Buryo ubwenge burarahurwa. Kandi subscribe kuri channel yacu Rwanda on Heart, wisomere imyandiko yose yo mu bitabo byakunzwe, igitabo cyo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, igitabo cyo mu mwaka wa kane, igitabo cyo mu mwaka wa gatanu ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa gatandatu. Ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose, ndetse ni n'imigani ndetse n'imyandiko inogeye amaso. Kangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye. Ni kuri channel Rwanda on Heart. Kanda subscribe, ukande like, ukande share. Ubufatanye burambye buteza imbere, tuzagushyigikira pe.